Gatete wahoze ari burugumestiri wa Murambi yakoze jenoside ndengakamere yifashije interahamwe ndetse n'abasirikare aho muri kiliziya ya Kiziguro ngo hicuwe abatutsi benshi bari bahungiyemo bizeye ko bashobora kuhakirira ariko bikaza kurangira bose bishwe hakoreshejwe amagerenade ndetse n'imbunda. Sibomana Jeanne puhagarariye ibuka mu karere ka Gatsibo iki cyifuzo yagitanze asaba ko muri iyi kiliziya aba batutsi biciwemo hashyirwamo ibimenyetso byatuma barokotse ndetse bagisengera muri iyi kiliziya by'umwihariko ariko barushaho gukomeza kwibuka babo biciwemo. Ibyifuzo twatanze icya mbere twari twakigejeje ku buyobozi bwa Kiliziya Gatolika ko abatutsi benshi bashyinguye hano mu rwibutso rwa Kiziguro bari bahungiye mu Kiliziya cya Kiziguro, twifuza rero ko hajya ikimenyetso ngo gikizweho cyemeranyijweho kizajya kibutsa abantu ko ariho bari bahungiye. Rero ibiganiro birafunguye ubuyobozi bwa Kiliziya kugira ngo twizere ko buzaduha twasabye, kandi abenshi mu bari munini bari bahungiyemo n'ubundi nabo bari abagatulika. Kimwe n'abandi barokokiye kuri iyi Kiliziya ya Kiziguro basaba ko mu gihe ibimenyetso byaba bishyizwe muri iyi Kiliziya ngo byabafashe kurushaho kuzirikana babo bayiciwemo. Ikiriya gitekerezo ni cyiza, twese twakomeje tukifuza, nibura hakabaho amazina, hakabaho ibimenyetso bigaragaza urwa bacu bapfuye, amazina, imyirondoro bikamenyekana. Ni byiza baramutse badufashije bigakorwa, byaba bidushimishije, byarushaho kutunezeza. Kuko hari ahantu ku Kiliziya ku Kiliziya Gatolika hano Ikiziguro ni ahantu hicuwe abantu benshi, ntago rero hakwiye kubaho ngaho nta kimenyetso gihari kuko byaba ari ugusibanganya amateka. Kirakwiye niyo bahashyira wenda ahantu ho kwandika amazina cyangwa se ikindi kimenyetso cyerekana ububi bwahabaye, niyo bitaba ngombwa kuba Kiliziya yose bayigira urwibutso nk'uko hari aho byagiye bikorwa, ariko nibura hakaba ikimenyetso kigaragaza ko koko amarorerwa yabereye aho hantu, kuko ibyabereye Kiziguro ni akenshi byabereye kuri ya Kiliziya, nubwo byabaga no mu nkengero zaho, ariko cyane cyane mu hariya ku Kiliziya niho hantu muri Kiziguro hazwi ko habera amarorerwa kuko hishwe abantu benshi cyane. Umushumba wa diyoseze ya Byumba Nyiricyubahiro Musenyeri Papias Musengamana kuri ibi byifuzo yavuze ko nta kabuza bagomba kubiganiraho, ndetse ibimenyetso by'urwibutso ku bazize jenoside yakorewe abatutsi by'umwihariko biciwe muri iyi Kiliziya ngo bikaba byashyirwamo. Kira cyifuzo nacyumvise, ntabwo twe twakiganiriyeho wenda nibuka ku buryo bwa hafi, ariko ikifuzo nacyumvise kandi ni ikifuzo tuzaganiraho ku buryo numva nta kibazo kigoranye kirimo. Abacu bapfuye bazize jenoside yakorewe abatutsi harimo abari bahungiye mu Kiziguro hariya bakabasoroma bakajya kubicira hanze, harimo n'abapfiri hariya mu mbuga ya Kiliziya, abo bose turabibuka tubasabira mu gitambo cy'ukwezi cya buri munsi. Gushyira ikimenyetso cyo kwibutsa abantu baguye aho ngaho bijyana muri gahunda yacu y'ukwemera yo gusabira abacu bapfuye, tubasabira mu isengesho, ariko n'ikindi kimenyetso gishoboka kibutsa abo ngaba baguye aho ngaho ntabwo ari ikintu kigoranye. Buriya tuzabiganiraho ku buryo tuzabiha umurongo, kandi ku buryo bizajya bifasha n'abakristu bacu no kwibuka n'abaguye aho ngaho n'abandi bose dusabira, tubasabira mu isengesho ryacu. Icyo cyifuzo rero nacyumvise nacyakiriye, buriya tuzakiganiraho kugira ngo tugire igisubizo, kandi igisubizo cyiza gikwiye. Kiliziya Kiziguro yiciwemo abatutsi benshi bari bahungiyemo bizeye ko bashobora kuharokokera, ndetse umubare munini w'abiciwemo bavuga ko ngo bari basanzwe ari abakristu gatulika bahasengera, akaba ariyo mpamvu bakihasengera. Basaba ko ibi bimenyetso biramutse bishyizwe muri iyi Kiliziya byarushaho gukomeza kubibuka ndetse no kubasabira. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Wese nkundira nkubaze, nkundira nkubaze, wowe wacitse kwicumu. Abawe mujya gutandukana, mbese ubwo ujya wibuka irya nyuma mwavuganye? Cyagihe babirukankana, musezeranaho mbese.
Hari mu muhango wo kwibuka ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 wo mu murenge wa Gatsata. Mu ijwi ry'uhagarariye abarokokeye muri uyu murenge wa Gatsata yagarutse ku nzira y'umusaraba Abatutsi banyujijwemo ndetse n'iyicwa rubozo bakorewe. Kuri aka gasozi kacu ngo ndivugira cyane cyane rwakari hejuru n'isangano. Ha ikibigaragaza mu abantu b'Imana mwe abatari bahari. Kugira ngo mumenye neza ko byari biteguye. Buri gasozi kari gafite intwaro zizagakoraho. Urugero natanga ni rumwe twari turimo gukora kwanza yasanga siriveri, turimo gutunganya rigori inyuma, mu gihe nteye ikamba turimo guhanyuza kugira ngo duhatere ikamba tuze kubona uko dukora rigore. Hahubutsemo murabona ya mashashi yari ubururu n'umweru yari yuzuye grenade. Inyuma yaho gato kwa maneko. Havu izindi grenade nazo ziparitse mu mufuka. Murumva ko byari bifite gahunda byo gukora muri rwakari hejuru n'isangano. Reka twinjire muri Jenoside nyirizina. Twabwarakiye ku tariki 7. Ayo makuru turayumva amaradiyo twarumvaga. Ibintu byacitse nta mukigeye wacu wasubiye ku muhanda ngo ajye guhaha. Abacuruzi byari hari kuri Kanyinyomba hari kwa Baminadabu niho gahunda y'imyaka yari iri. Nta wajyagayo ngo bagire icyo bamuha. No kugira ngo ubone aho unyura byari bigoye. Ubwo tugumye mu rugo ku itariki 7. Icyo gihe kwa basaga hutu murumva ko byari binapanze neza rwose. Kuri uwo munsi mu masaha agana ikigoroba nibwo babatwikiye. Barakomeje kwa Kerema, barakomeje noneho ku itariki 8 nyirizina barazamutse kwa Kamuzinzi wakoraga muri Leta Burisoma Rwanda. Hari umwana rero murabona ubu bintu by'intuza. Kwa kundi interahamwe ziyenzaga zijya kubaza umwana wawe ziti mbo mu rugo nta nyenzi zirimo bati zirahari rwose ariko mu by'ukuri nyenzi umwana yavugaga ni zwa busimba buba mu kabati aragenda arabafungurira afungura kabati didi nyenzi nababwiraga ngize batoke twe gucyo twashakaga inyenzi n'iso na nyoko ubwo bahitse babakorera murabyumva. Uhagarariye ibuka ku rwego rw'umurenge wa Gatsata yashimiye ingabo zari za RPF Inkotanyi zahagaritse Jenoside, ashimira abarokotse kuba bataraheranwe n'agahinda, anashimira by'umwihariko abayobozi mu nzego bwite za Leta batigeze batererana abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Turibuka ku nshuro ya 29 ariko nubwo iyi myaka ibarwa mu mibare ikagenda iba myinshi siko bimeze kubahuye n'ako kaga kuko wibuka ahera ku munsi wa mbere akagera ku wa nyuma ntacyo yibagiwe akabibona rero nk'ibibaye mu minsi ya vuba. Twibuka rero inzira y'umusaraba twaciyemo, ibihe by'ubwoba, ibihe twabonyemo abacu bicwa by'agashinyaguro, ariko ntitubashe kubaririra kuko natwe ubwacu twabaga tutazi aho turi niba turi buharenge. Ibyo birababaza cyane, mbese ni ibihe tutakwibagirwa kuko twabonyemo ibibi byinshi. Iyo twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 rero twibuka n'abandi Banyarwanda b'umutima mwiza n'ishyaka Imana yarinze bagahagarika iyo Jenoside, aribo ingabo zahoze ari za FPR Inkotanyi. Duhora dushimira kandi tutazanibagirwa ubwitange bwabo mu mvura y'amahindu n'iy'amasasu, inzara ndetse no kuhamenera amaraso kugira ngo ziturokore. Nshimiye abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ko batemeye guheranwa n'agahinda bagatwaza nyuma yo kwicirwa imiryango yabo. Bakomeze bakomere rero kandi biyubake kurushaho, uwo ni wo mukoro wacu abasigaye turi bazima. Tuzi nshimira Leta yacu uburyo idahwema kutuba hafi tukabacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi ibinyujije mu bikorwa byinshi bitandukanye birimo ubuvuzi, uburezi, amacumbi n'ibindi byinshi ntarondora kuko abagenerwa bikorwa ubwacu turabizi. Senateri Mugisha Alex wari umushyitsi mukuru muri uyu muhango yasabye kudategera amatwi abasebya ndetse bakanapfobya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda bitwaje kuba ari mu mababa y'ibihugu bibacumbikiye byo mu mahanga. Ese wowe wiyoroshe uruhu rw'intama ngo wibereye ibwota masimbi
ngo nta wakugeraho urirwa wandika kuri izo mbuga nkoranyambaga urabwira abantu ngo mu Rwanda barababeshya isaha izagera n'ubundi nta numwe uzarokoka ngo muriho mutariho urabasobanurira yuko u Rwanda rurubi bo babibona ko rumo rutemba amata n'ubuki aho kugira ngo ubigishe icyo bagomba gufasha abandi kugira ngo intego nziza igihugu gifite ibashe kugerwaho ahubwo wowe ubari mu matwi urirwa wenyegeza wohereza utwandiko usobanura ko wize uvuga ko mu Rwanda nta mashuri ahari ko abantu bibereye mu makosa no mu bindi bibi gusa wivugira kandi wagiye wize hano mu Rwanda wagiye hano kaminuza wize abo bantu njyewe sinjye mbasubiza kubera yuko ubundi abahanga mu bumenyi baravuze ngo on répond et ne bécile pas le silence. Umuntu wigize injiji abizi kandi abishaka. Akavuga ibitariho. Njyewe nk'umuntu igihugu cyemeye kugira senateri. Ntabwo nakwandika ngo musubize. Aha kandi yagize icyo yisabira urubyiruko. Nimukomeza gutega amatwi abo bantu batitaye kuri ejo hazaza h'u Rwanda. Bakomeza kubabeshya yuko mu Rwanda nta kizima gihari. Bakomeza kubabeshya yuko ntacyo ubuyobozi bw'igihugu bubamarira bakomeza kubabeshya yuko uburenganzira buhabwa mu mashuri abaka akazi bakakabona batagombye kuvuza uburenganzira bwabo kwari kubabeshya muzaba murimo gutema ishami ry'igiti mwicayeho niyo mvugo yumvikana iyo utema ishami ry'igiti wicayeho ni wowe wa mbere waruka ingaruka z'imyumvire mibi zo gutega amatwi abakubwira ibibi zizaba yuko zizaba kawa mugani uvuga ngo utunga abandi urutoki rumwe enye zisigaye niba urimo kuzitunga ingaruka mbi zizavuka mu musaruro mubi uzava mu kuba warateze amatwi abakuvuka ni wowe wa mbere zizahitana umva neza ukore neza ugambirire neza utegure ejo hazaza ibyiza bizaze biguhereho bigere no ku bandi ubwo ni ubutumwa numva nasorezaho mbwihe urubyiruko tuzirikana yuko banyarwanda banyarwandakazi urubyiruko rwacu rurimo rurabara imibare igera kuri 65% ku ijana. Nyuma yo kumva ubutumwa bagenewe n'abayobozi batandukanye bagiye bafata ijambo no kumva ubuhamya bw'abarokokeye muri uyu murenge wa Gatsata hakurikiyeho igikorwa cy'urugendo rwo kuzirikana inzira y'umusaraba yanyujijwemo abatutsi bakaza kwicurwa agashinyaguro aho uru rugendo rwasorejwe ku rwibutso rwa Jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 rwo mu murenge wa Gatsata ahunamiwe abatutsi basaga 500 baruhukiye muri uru rwibutso. BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi.